ikipe y'igihugu amavubi rwose uyu ubaye umunsi wa kane bari mu myitozo anta bikomojeho uyu munsi imyitozo bayikoreye muri stade amahoro mukanya nababwira guho bita kwitonda are ubundi se bakorera gahe bakorera regionale mu gitondo ku mugoroba bagakorera muri stade amahoro iramamarira iki kandi bazakina ku gatsi busanzwe Kenya ni regionale urumva barimo barategura match cy'icyari nibyo nta mwanya uhari koko n'abacani remera ngira ngo mu mazi iminsi mubona amastare ya stade amahoro nijoro yaka samoya babari bagukora muri Maroc match zaba nijoro muri Maroc no ku gatsi nijoro ngo niyo mpamvu kuba bitoza nijoro nuko match gwiza kimwe nijoro ante wabonye abasore uburyo binjiye muri camp hanyuma 7 abanza mfasha nshyirira amafoto y'uburyo binjiye ntabwo twabigarutse dore 40 sekeje oya reka mbaze nkwereke aduterekereho yaza kudutegera ni foto y'abakinyi babagande hari uwo bahamagara n'undi batahamagaye waje bunyibunyi bazanye ngo baje ari babiri undi akona agashya ariko wa mugane wa kazungu oya nabanze anshyirireho bazanye undi mukinyi batahamagaye ya Mwiherero tekanze ndeba amazina y'ikaso uyu bugande uko binjiye uri asengiye Isaac ngo yazanye nundi yazanye urumva bakinye baje haje uwo bita nsengiyumva Isaac na Karisa Jamil bageze na kumugoroba baje kwifatikanya nabandi urumva hanyuma Karisa Jamil akina muri Vipers yo muri Uganda uyu ni bari bamuhamagaye amafoto ya Museveni araza kuyaza kuyaterekaho ubwo ngo nabo baraza kuyabona urebe ikintu bambaye none wayimuhaye se wamenya ko ari abakinye nayo ibahaye numva mugume yanditse ngo nabakinye bamavubi baje amafoto y'abakinye bamavubi nabanje gukubwira abanzu urebe uburyo binjiye muri camp ndagira ngo nkwere ko bita kwitonda Alebaka baka uburyo yinjiye nk'umusani eh yinjiyemo nk'umuhanzi turebe ku mapantaro manini Museveni afashe hari cyangwa yinjiye nk'umukinnyi wa Aperi bitandukanye na Bugesera ndareka reka ahubwo ndabona yinjiye nk'uwa Bugesera kombona hariho abugesera abaperi kombona bitonda ndabona muhirekeve kuri ya rekokeye arahemberwa igihe ameze neza nasunike iyo bari kumwe ari batatu mwerekeva abonye modoka ye niyo ngiyo kabisa ya indi twerekanye ndegeye wundi twerekaka ko abakinyi bamavuye bakize hariya muri Saint Famille wamunye baka baka reba zamuye twatuntu twa twagurike do peace wamunye abiye basuzo bwa gistar baka nguo kazu agati y'umuntu bita Bertrand Kanyarwanda ko nanje naramubona na nige na crema ndimo namubona ni na bage kabisa yazamuye udutoki twa kazu wamubonye kwitonda reba ku buryo yinjiye mu mwiherero yambaye ya panaro reba ya panaro yambara kazu urabona repi yara cyane bugesera epi yara nawe yambaye Chanel iragira mu gatuzo Chanel nase kiri muri bugesera mfite Chanel reba Chanel igira mu gatuzo wayibonye kazu wabonye ura mpira ifaranga ririgaragaza wabonye ari mu kipe ifite faranga kwitonda wabonye crema na stopa ariko si ipantaro ko mbona rimwe n'ibyo nakubwira kandi z'abasaza reka reka kwita mwegereye crema nawe yankubitiyemo pocket izi neza abasore nako yankubitiyemo stopa wayibonye neza abasore ntabwo mbona ni abahanzi simbona ni bambara imyenda minini ni z'abahanzi umupira wabona atari munini wasani na rana ari t-shirt yandi ya kinyamerika wamubonye tikiti yari kapitano kapiteni oya nabarekeje wamunye ari kapitano Jacques nabarekeje ya bakana na Kanyarwanda oya nagenda zinyuranyamo captain ya kapitano Jacques Tuyisenge wamunye buryo yambaye body miliyoni magana ngaze baziryamye kuri konte zi ngo magana neza ryamye magana ni wamubonye Jacques Tuyisenge na mabage nasubize ho baka n'umupiro bakeneye kubona umwana baka akandagiye Kigali abantu bakeneye umwana uvuye muri Bugesera uburyo ifaranga rya peri bya bindi bajya barinyo wamonye bakamisha ifi ni nkoko tunagenda tunatanga update ngo Faustin usenge imana we yamaze no kuva mu mwiherero ubona urimo egeze ikibazo ki yararwaye ariko se anta makuru numvise ko yungwa ari impamvu za family none handi na yakavuga ko anda akavuga ko ngo hari amachipe agiye kuganira nayo yo hanze oya Faustin agize ibyago twavuganye mu gitondo njewe namuhamagaye uyu ni wenyine ninde twivuganiye uri wenyine ni rutanga irike kamotera kamengere ese kuko ama kamotera kamengere urana atari uri smart urumva abanya mugi hanyuma uyu nundi bamwita Salimana Eric Zidane bagarureho baka Zidane niyo tukira umutwe Zidane wa mone umwana wa kakiru kombo na konje mu myambarire eyo ya baka yambaye nk'umusani Ni Bertrand Kanyarwanda ufite ufite bitutu wabonye
Ogise na baka. Foste yagize ibyago. Baka ku myamba. Eh okay. Foste yagize ibyago nyuma yaho aza kurwara yaramaze ibyumweru bitatu. Waragenda abwira amashami Vincent aramubwira ati coacha ntabwo meze neza ndarwaye. Kandi birumvikana. So Foste usenga Imana rera hitamo kugenda. Ni nawo mpamvu nshobora kuba bahamagaye mu tipe Vipers Jamil tugiye kugarukaho. Ashobora kuba ariyo kazu. None se mu Rwanda tubuze umudefenseri ku buryo? Urakoze cyane. Wakwirwoza. Wo bita kwitonda re baka nta kintu gito yambaye. Baka baka. Ibi kweto binini. Eh nazo. Igipira reba ni nkweto. Ndeba ko byiza kwaduka kera. Wanyoboze. Eh baka. Kwitonda ale baka. Yemeye. Bigeze kwaduka kera. Eh? Kimweto nini abantu bari kuri channel yacu atubwira iri apanaro kwitonda reba ka yaserukanye yitwa ngo iki najya gambibona iri yase imye z'ukuntu bayita iri apanaro bayita ngo ni no ruwe nyamirambo no muzina y'ubundi ntabwo yabiye izina rya mbere bayita kwasa kwasa izina rya kabiri bakayita pacanga nayo mazina abiri baka yambaye pacanga pacanga cyangwa se kwasa kwasa kazu pacanga iyo myenda noyize kubantu bakera ngo nyine bitaga za pacanga byo nkubwira se uririho kwitonda le baka mutereka abantu bamubona umwana yageze mu murwa ubwo rero nibyo kuri baka naba bakinyi uko baserutse hanyuma re kumbo nabantu bavango ni fekera kipanaro ye nibemeje yande ya kwitonda le baka kwitonda ale baka wamubonye uwo ni Zidane nawe sawe imana erike Zidane kipanaro ya baka ngo bayita JJ bayita JJ watu wa nyamijosi rutangari kwa wana kwa smart urababeshye ntago yitwa pacanga uramubona ko rutangari smart cyane rutangari yo umuntu uri smart na umuntu bita Jacques Tuyisenge hanyuma aze kudukiramo na mafoto y'abakinyi baje nabo n'uyu nige na Kerema wareyo ni joro babunyi bunyi kazungu bavuye Uganda amafoto ya mwabonye se eh Museven nayo yanagema abakinyi aha nabadushyiriye rero bavuye Uganda aha bimeze bitere baje ari babiri Foster usenga imana Foster yambareza cyane oya genemeye baka nabakamubona ko yambaye genemeye baka kwitonda re baka kwitonda are baka mukini mushya wa Peru muwinga 11 APR none ikintu cyaje gere bizo pisi uburya zizamwe ndo wayibonye oya nagaru yazamwe niko sigutya baka niwe mwerekana nasha kureba baka reba baka reba baka yagize gutya baka yagati yabandi yazamwe pisi ebyiri Foster na cyangwa telefone yange iri kureba tugarurireho Museveni iyo iriho baka na Beritra kanyarwanda kwitonda ale baka ndetse na Crema wa Rayon Sport baka uzabuhanganye na Etoile de Sahel ba Yves Bissouma abavuga ngo batwereke ngo batwereke ni kuko yambaye ntabwo arahageze Simba ya Nobado hayafika mu pro wa mbere uri bagere bamwita Byiringiro Lage arazo Neymar yahagurutse Amsterdam ku isa 3 n'iminota nk'ingahe aragira mu Rwanda ku isa 1 n'iminota nka 40 ingahe z'ijoro amakuru nyesha abantu muri bo muri iferwa baka bamugaruyeho utari wamubonye ari hagati baka bamugaruyeho wabibonye ko abantu babikubwira ari hagati ibintu by'abahanzi mbambe kurikira ntabwo yazamuye izintoki za peace yazamuye urugo igikumwe naka kagahera ndore babakinye babaganda ku cyo mwabwa ibimenyeso byanuza bya Eliminate kazo kuko ari abyigana batabizi kazu ndebera babakinyi babagande barebaje bunyi ngabo mu mafoto wababonye niwe mbonye babiri batagaragara neza ngabo batagaragara undebere nawe aho bari bari mu bavuye mu kato muri hotel harabaje none nawe ushakura baka bamubuze murebe umugufi wambaye aperi umukara n'umweru uri hagati ari hagati afite igikapu inkweto amarasa arafunguye ipanaro kinini cyane igipira kinini n'igisheneti ninoki yazamuye ababwira ati bimeze bite baka rwose turakwemera ariko bagusinyira bakubwire ya kabiri mu ikipe cyo ari byadutse rwose byo kwambara imyenda minini Tanzania warabibonye kazu mwanangu mwanangu siku moja nitakwenda Burundi mwanangu itaba rihaze akomvisha uburyo umunsi mwazaje Burundi kana kabani ningende yo gusimbuka ukuntu ibitsinsi no bidakora hasi aha mwandu wakuruka do kongo kore ku mipira minini nk'iyi ya baka quiz kwitonare aha wamubonye wamubonye anta baba bakinyi rero babiri bavuye mu gihugu cya Uganda are baka bimeze bite ugiye guhura na ugiye guhura na test ikomeye komeye kure toire de sahel arabanze arya imbiyo si we winga 11 so wize mugadisho arabanza yitere nka bibiri hanyuma arayitoreza urumva ibyo twavugaga arabanza yitoreza ahure n'ikizami cya Etoile
Abakinnyi babiri baje amavuye bavuye Uganda no bita Nsengiyumva Isaac na Karisa Jamil. Aba babiri bageze inaha. Uyu ni umupira wirabura n'ipantaro y'umweru. Aho baje gufatikanya n'abandi kwitegurishanwa rya FIFA World Cup 2022 qualifiers match ya mbere n'iya kabiri. Bacumbi bari bacumbize kuri Hilltop Hotel. Nyuma y'iminsi nyuma ya 3 days bazakorerwa indi test ya COVID. Babone kuza muri kampu nibasanga na ufite COVID babone ku joining abandi. None se uyu nawe uwo bita Jamil wakinaga muri Vipers. Abantu barashaka baka nubwo uba nubwo urumva. Nubwo abahata baganda. Abantu komanteri ushyiraho kazungu. Ko nzirira ndabona barashaka baka. Uwo mugande undi wakabirakina muyi. Unamenye nti Vipers. Unamenye nti abanzamo. Kina muri Vipers nanye na muye. Twibagiye no kubwira abantu ko Express kazungu. Mujie uo uje ikipe ya tukwa ese kafa waje gukina amavubi Niyeri mo na harisansa gira Nwa mkini Rabjo mvanta No ne haje nundi wa muri vaipazi Na wala jamu Changwa nwa mwere uye gusimbura Foste Usengimana Ugorela yuna amavubi Ugorela kachani Imyitozo bayikoreye kuri Stade Amahoro ubwo no gutegereza abandi ba pro kuza biteye bite abandi ba pro uwo nzi nibyiringiro lage uri vuba ubwo abandi baka bamugariyeho abatari babonye baka bamugariyeho kwitonda ale baka kwitonda ale baka ari hagati yageze mu murwa ari hagati ariko se crema we wa Rayon Sport uramo natari ngo musa yambaye stopper nubwo twatinza kuri baka uvuye mu cyaro urabona yambaye ikote y'ikoboyi uretse ni kote ibiri apanaro buryo izamuye hari ahiri wayibonye irani stop ikikore ku mwana uvuye mu ntara vuba ageze aho ubuki gutangaza yibuse cyane oji ni ugaragara nk'umuturage kanyarwanda kandi ziko atambaye uramenye ni rapanuro kanyarwanda ni kanyarwanda wamamaza imideri imyambaro yakabaye kazu yambaye kinya mu gihano niwe mbona uyoroheje cyane nkurikijwe muzi ndabona ari wapowe cyane ni baka rero kuri selection ya kabiri mu ikipe y'igihugu nuko yinjiye mu mwiherero bw'umwiherero wakomeje no gutegereza abandi bakinnyi ko bagenda baza bwo turacyategereje umuzamu Crema turacyategereje abakinnyi barimo Rwatubya Abdul barimo Nirisarike Salomo barimo Mutsinzi Ange barimo Manzi Thierry barimo nabandi bagiye batandukanye imango ndashaka kutaza ikipe ishaka kumwimana irimira mwimana rwose nyeshyigera yerega ikipe iskomeye nka zira zikora pre-season rwose rutanga abayitegura rutanga be yikaza n'umuntu bita none se manishi ntuza ntari muri test anje mutsinzi anje ari muri test none se uri muri test araza urumva hanyuma emeri mvuye kure kuza ko biragoye kubera ko bazasuza championnat tariki 2022 ubwo yaza ku tariki ya 2024